Urambwira ngo umuryango wose wawuriwe, ari nyina ari se wabishe. None ni gute uwo murambo w'umwana kuki utaboneka? Ese ibyakubayeho byabaye byatangiye gute? Nta mwanya wo umuriro. Ushize aka kanya. Bakunzi ba filime nyarwanda, Agape House Films noneho ibashyize igorora, ibazaniye filime yitwa Half Mask. Ndabarahiye ni umuriro. Yankoreye ibintu by'ubunyamaswa. Agomba gupfa, agomba kumwica. Guhemukirwa n'uwo yakunze, akamumaraho imitungo, yiraye no mu muryango we wose arawumara. Victoria, fungura amaso yawe. Kuri marine. None se ikiwanyambitse ni igiki? This is nothing. This None se nagukoze iki? Gutuma. Soni. Ese uru rukundo ruri hagati ya Tony na Bella, ntamenya ko umuryango wari wamumariye famille, hazacura iki? Ni muri iyi filime Half Mask. Ntabwo ngusaba, winantegeka, kuko uriya ni nyoko umufiteho inshingano, nawe ufite kuza ukabyikurikirana. Ndanakwiyamye kandi. Basubira. Babaye. Reka ibi bintu uzabyicuza, reka nkubwire, ibi bintu uzabyicuza. Iyi filime murayisa nk'umugabo bita Steven wishe umwana we kugira ngo akunde abane n'umugore. Ndakurahiye haraca uwambaye. Iyi filime yageze hanze. Icyo tubasaba ni ugukora share, subscribe na comment kugira ngo ijye ibagereraho igihe. Turi kukurebuza, natwe turakwiteguye. Ndabaziye. Navuze ngo natwe turi kukurebuza. No. Turakwiteguye. Reba. Hari ibintu. Urimo ukanangururaga wowe. Turakwiteguye natwe. Ariko uzi ko wabaye nk'igishega. Wowe utarabaye nk'igishegabo, uza gutuka uwakureze, toka. Nderundere. Genda, genda, nakubwiye ngo nawe ni Nicuza no kuba narakuriye muri uyu muryango. Uramaze, uramaze. Wamureka. Ariko wabaye gutya, warahagaze, urabasha ukavuga su nawe su no. Ndabaziye. Ntukazajye uza kuduceceka mu Ndabaziye. rugo. Nuza no kumukase imbere y'ubuyobozi Ndabaziye. nzaceceka, ariko nuza gutyo ntabwo uzacecekesha mu rugo iwanjye, nabikubwiye nawe. Ndaje turebe. Uraje se? Uraje nyine, turi kukureba. Turimo turakureba uturuka hariya, waje turi kukureba. Uzi ko wagira ngo uzajye muvuga agahinze kose ni kwa nyirantambara. Ibyo nyine mwabikuye he? Ibyo ntabyo tuzi. Soni, kariya kirirwa kirukanka inyuma y'abantu, nta muntu ugafashe ngo agashyire mu rugo, ngo bagateye inda. Kari kwirukanka ngo nuze ngo cyusa. Uretse ibyo. Wacecetse uzakwangaza, wa mugore we. uzabibona. Ndeka, ceceka, ceceka. Soni. Tuvumbuye baramasaha uri kuvuga. None utihari. Mwabuze ari kundeba nabi, reka negere hino niba icyo umuntu yakirya. Mumukure ku irangamimerere yanjye. Ntabwo ibyo bintu nta Noneho musaruro njyewe tumushyire ku njyana. Uzeho nyine asigare. Tumushyire ku irangamimerere. N'abandi bantu njyewe umwana wagiye mu umwana ajye mu nda. Ni nayo mpamvu rero byibuze wakabaye waramenye ubwenge mbere. Tugende ujye kunyereka ahantu izo ndaya cyane. I could have killed a lot. Bose ahangaha muyobozi, n'uyu nguyu, dore n'uyu, dore na mugenzi we. Ibyo ari byo byose n'umuhungu bavugaga n'uyu nguyu. Muyobozi, telefone naraje twari kumvikanye 3000, barambwira ngo twumvikanye 300,000. Telefone papa yari yantije bahita bayijya. Ni aba ngaba rwose, ntabwo nabibye. Bakora ibintu bitemewe n'ubujura. Umuntu mwararanye wamuyoberwa se? Ni aba ngaba. Zigendana n'inzembe tatara, baba bazifite n'izina ry'Imana. Utaza gufata umwanzuro mbere y'uko umuntu anagusubiza ngo Umwanzuro wo nawufashe, kandi si jye wawugennye. Amategeko. Mwibwira abona icyo yandika kuri dosiye, mwibwira abona icyo yandika Ibintu kuri bisaba dosiye. ibimenyetso, bwana muyobozi. Muyobozi, Twarize, twaze aba kumenya bakobwa amategeko. bamaze kuyinyiba, urumva barambwiye ngo nta muntu wadufotoye ngo tuyikwibe. Bahita bakora iki? Bahita bahamagara umusore, wumva ngo ni we wa musore ujya utugurishiriza ngo ibintu byibwe. Urumva ko basanzwe babikora. Muyobozi, Nyakuse, tuvugishe ukuri. Wabwishe ko banzi, wabwishe ko banzi. Sinkuzi ariko. Oya, Ari murakorana mukorana. kandi aramuzi. Turakorana. Dore- Se njye Ariko nawe turi mureke kubashyira Muyobozi, kuri dosiye muyobozi, yanjye, bwana muyobozi. Ntabwo musohokanye se? Bari kumva. Bavuye iwanjye, bavuye iwanjye. Bavuye, iyi ni isenga ryabo. Aba ngaba rero bakora umwuga w'uburaya, nari nabaguze. Njye nungura indaya, ntabwo Nawe uri bigira umwe muri umushumba. uri umwe muri Barakorana. Nawe nakwita indaya, Buretse. nawe nakwita indaya, ntunyite indaya. Utangiye Oya, guhangana ntabwo n'amategeko. navuze ngo nawe nakwita, simvuze ngo Utangiye guhangana ndimo n'amategeko. ndahangana nawe urimo kunyita indaya. Njye nize amategeko nanjye. Hanyuma aba ni Nzi ko iki? umuntu arengana. Njyewe Aba ngaba ubu nabo muri nabo. makeya Ibyo sibyo? bidutunze. Iyo mukora Muyobo. ibintu bikorwa Muyobozi. bitemewe, muba muri guhangana Ibyo bintu biremewe. Ni iki bitemewe se? Umuyobozi. kwicuruza. Kugura indaya. Ese umuntu aba ari gucuruza ubuzima bwe? Si umubiri wacu se? Ucuruza ubuzima bwawe. Ya, ni umubiri ni uwanjye, aricyo nangize se? Nuba uri gucuruza umubiri wawe. Tuvumbuye. Amasaha uri kuvuga. None utihagazeho byagenda gute? Badufate bahite batumyeho ya akazi y'umukobwa yabivusha. Atari nabwiye, narakubwiye. Inzira y'umusaraba, inzira y'umusaraba ni ndende, oh ni ndende, inzira y'umusaraba. Fabi, ko numva afite ubwoba nukuri kw'Imana. None se uriya mugabo wawe ko nawe atajya yumva, ubu iyo aza kutwumvira nta nubwo aba yagiye. Nase ari kubigenza gute n'ubundi ko wari kumusanga hano? Uzi ko iyo baguhamagaje convocation ya mbere ntiwitabe, ubwo bashyiraho akantu. Convocation ya kabiri noneho ubwo nibwo bahita baza kukwitwarira, noneho bakaba bati wasuzuguye ubuyobozi. None se zari zingahe? Yari imwe nyine. None se imwe ntiyari kwihangana basi akazajya ku ya kabiri? Iya kabiri nyine icyo gihe baravuga ngo wasuzuguye imwe. Eee, wabona byose yabivuze akavuga ko nanjye twafatanyije. Nicyo kibazo ngewe nifite. Babaye bamufunze wenyine nta kibazo, ariko ikibazo ni uko wenda nanjye yaba yanangize. Ariko Fabi, kuki wikunda? Nimba yabivuze nyine badufunge twese. Twese. Twese nyine. Ariko se njye nta muba mundenganyije, nari mbirimo. Njye nari mbirimo noneho. Wowe rega n'umugabo wawe mwarabyaranye, mwarasezeranye, none se nkanjye ubu ngubu nungukira. Umugabo twarabyaranye, ureba n'ibintu byose ari kugenda nkorera. Fabi, urabyibagije. Erega wibuke ko uri umugore nyine ufite imitungo ye n'ibiki byose, muranarara n'ubusenge ndarara nande. Urana nande? Wiyibagije ko nawe mwararanye? Wiyibagije ko mwararanye? Rimwe gusa se cyangwa Uramushakanye muguharire. Nawe nkeneye. Reka nawe muguharire, muguhereze, mvuge ngo dore. Ikimbabaza ntabwo icyo kibazo ari cyo cyo kurarana nawe. Ikibabaje ni uko ngewe ubundi mu bibazo byanyu nzungukirayo gusa nyine. Ubwoba mba mfite ni uko bagufungura umuvandimwe wanjye, ariko Umuzamu aba yagiye he? Ujya asiga igipangu gifunguye. Mbwira n'ukuri kw'Imana. Fabi, bite se? Bigenze bite? We, nta kibazo, nta kibazo, humura. Mbwira rero, byagenze gute ukimara kugerayo? Nyine bahita gusomera ibyo bakubaza. Ni ibiki rero bagusomeye? Mbwira ibintu bagusomeye byinshi. Byagenze bite kugira ngo uhave wisobanuye ute? Bagusomeye ndimo. Umva ukuntu uyu yikunda, umva ukuntu yikunda. Tubwire Uri nawe. Wazamo gute? Njyewe ndimo. None se ibintu ndimo urumva wowe wabicika gute? Oya, ariko Mukanambara ntabwo akwiriye kujyamo. Kubera iki se? Hari ubwo yishe se? None se ngiye bambaje ibyo kwica? Bakubajije si biki? Bavugaga ibijyanye ngo n'imitungo, ngo bari abantu bavuga n'ibiki byose. Ibyo kwica sinzi niba bazabigeraho, ariko nibyo kwitaba buri kanya. Reba, ejo bundi aragenda agaruka, n'ubu ngubu ndabacitse. Wawe uzakorera igihugu byawe. Igihugu gikorera mu Buri umwe azakorera Ese urakeka igihugu. Umusirikare Hari abazikorera. azajya Ariko muyobozi, hari akukomeje. Urumva ko abantu bose Muyobozi, bazaba hari abayobozi akukomeje babo. ko gukorera igihugu. Urumva mu buraya bwabo bagiye basora, sinzi uko mwabigenza. Urumva, Ariko byafasha igihugu. Byakunda. Ese amafaranga dukora Bazadusoreshe barebe ko tutishyura. Hanyuma Uribuka ko kuri iyo nakwiyamye dosiye kugura indaya nawe? Yego muyobozi. Ntabwo ibyo bikorwa byemewe. Bamwibye nawe. Umugabo aranabishye. Kumvikane rero, sibyo? Mwebwe uko muri batatu. Biha ubwo umukino. Abakobwa nibwo twamenye uyu munsi. Njye reka manze. Muyobozi, ntabwo ndi sure neza ko ariko babijyanye. Njye ntabwo ndi kukubaza igihe mumaze muziranye. Uri kunyumva neza? Nibyo muyobozi. Ikubwira uko mwebwe muri batatu, abakobwa babiri. Ikibazo ni ikihe kiri hano ubu? Ni agace k'amabandi. Hari telefone mwibye. Yewe rero mubibye ntabwo ndimo. Niba uyu musore yarabonye bamwiba, Noribuye, noribuye. Ibyo nibyo bimenyetso Ibi bihagije. kumbabaza kubihakana. Ariwe, dore uyu ni wowe yinyatse. Noribuye muyobozi. Niwe nkozi y'ibibi byose. Muyobo, njye reka Muyobo, wafashe izo umwanya nkozi z'ibeshatu aragusobanurira, rero. natwe reka tugusobanurire, sibyo? Ariko Duha rero, umwanya uretse banza tugusobanurire. unyumve aho musobanurira. Muyobo, ngewe abakobwa Nyine n'ubundi natwe Nitugera duha kuri umwanya polisi tugusobanurire. murabisobanura. Ariko muyobo, wajyaga kumvira umuntu umwe. Nyine nitugera kuri polisi. Aho ni ngombwa se kuri polisi nagusobanuriye? Ntabwo ari ngombwa Ugiye kujya. guhangana nanjye, Imana, mpamagara Imana, imodoka Imana, hakiri urakoze cyane Pati, urakoze kuza. Uyu mugabo arahari. N'uyu murakorana. Oya, uyu mugabo yambonye ndimo kugura abakobwa, arabizi neza ko abakobwa tutaziranye. Pati, uyu munsi si bwo wambonye Pati, no my friend. Ni ukuvuga ngo nawe ni ukuvuga ngo ikibazo gihari. Bano banyibye telefone, bahamagara umuntu baravuga ngo iyi telefone. Ntabwo bakwibye telefone bigenze. Urakunyuzamo urushyi. Muyobo, muduhe ijambo natwe. Banyibye telefone bano njyewe. Bantera ubwoba n'inzego. Ntabwo urabuze amafaranga yo kutwishyura ariko ubundi. Amafaranga nari nabuze ni bitatu. Telefone ya miliyoni. Yego, irabuze amafaranga yo kutwishyura turayimwambura ntabwo twayibye. Turayimwambura. Bahamagara umuhungu ngo ujye utugurishiriza telefone n'ubundi ongera utugurishirize. Kandi uwo muhungu bahamagaye avuga nk'uyu neza ni nk'iyi mbwa. Patino akabwagurumira wakuruza ugahekenya nagukubita bakamfungira gukomeretsa. Noneho Patino uyu munsi abakobwa sinabaguze wari si ubwa mbere twatubonanye. Uretse gato ikintu nshaka ko tukumenya sibyo agutanze nk'umugabo nk'umuntu wavuga ko badasanzwe baziranye sibyo. Kuvuga ati wenda mwiriwe. Ndi kubibaza se ko mwiriwe. Natwe turakubona. Murakoze. Amakuru meza. Turashima Imana. Maze nk'abantu bitegura abashyitsi ariko. Oya, usanze twe turimo turiganirira. Gutanga ibisobanuro byigeze. Twaba tubiteguye si uburenganzira bwacu kumuha ibisobanuro byigeze. Kuba ufite umunabi. Mfite umunabi kubera umugore wanyuriye amafaranga. Ko ntabwo uri kure. Naho rero mujye mu mbabazi. Ko umunabi w'abantu gutwara amafaranga ugiye kuwutura. Muje mu gihe kibi. Ubu namwe wabona nta cyiza kibagenza. Ubwo ndeba uyu nguyu yabyimbye nk'ikirindazi cyuzuye amavuta, ubu nyine wabona nta cyiza kibi. Ndabaza. Ariko uhorana ivogonyo we. Ndakubaza ndabaza. Udafite ivogonyo. Murakoze twumvaga mwatubwira wenda ikibagenza. Ibyo reka tubyihorere. Ariko ubundi si uri umupolisi. Babikora gute kugira ngo umuntu wibye bamufate? Uzamusanga ahakorera. Ubundi wo gushyanuka. Wajya umenya kuvugana n'abantu bakuru. Uzamusanga ahakorera. Ntabwo tuzanywe n'ibibazo byanyu, tuzanywe n'ibyacu. Nyine ntabwo tuje wenda mu biganiro bindi yenje kubaha agasopo. Cyane. Nawe bakwibye se? Please, nje kubaha agasopo. Imeze ite? Twabakoreye iki? Umunsi washize cyangwa igihe cyashize mwashatse kundoga Fabiola abizi. Njyewe Fabiola? Ceceka. Ariko we uzi ko mwambonye wambonye inkuru? Waceceka. Nceceka se si iwacu, si iwanjye, si kwa Mukanambara, si kwa wawe koko kuko wigeze kumucira. Fabi. Yakoze kuvuga. Waziba. Nta kintu wibagiwe. Ntabwo ntukanzibishe ujye umenya. Fabi waziba. Tega amatwi unyumve ibyo urimo kuvuga. Ngize ntya murandozi sinapfa. Mubonye biranze. Bihagije. Mugeze aho mukurutse, mugeze naho munyereza umuntu office aze kundoga. Ngwiki? Please. Uwo se ni uwahehe waje ariko burya iyo itaguye hayitabasha kugira ngo igere iye. Nyirantambara. Nyirantambara iki se? Reka nanjye ngusubize ibyo uri kumbwira. Nyine ndi kukubwira ngo iyo itaguye ntayitabasha kuyigera ihembe. None umuntu twoheje ko wamufashe yakubwiye ko ari twebwe. Nimba wamufashe. Ariko nta nubwo mujya mumwara igihe mwahereye. Si uri mu biki wowe? Ntabwo ushaka kuvugana nawe. Urabona ibyo ndimo muri aka kanya. Ndabona nawe ari amafuti imbere yanjye jyewe. Amagambo nawe. Telefone yanjye se yagiye wayiburiye. Telefone irahari ariko hanyuma telefone bayitwakwatse mu muyobozi uburyo bayinyatse urumva ngiye twari twapatanye 3000. Bazi rero ni ukubomora ituri imwe umuntu agakora iki? Ibyo bintu bimara iki urubyiruko? Urumva muyobozi muyobozi itabirwa ntabwo naba ndingwa kandi mbaye nananiwe no guteza imbere igihugu nicyo kintu gisora amafaranga menshi. Uyu mwana 150%. Ibyo ndabwo ngo ujye kubibona urabishinzwe. Yitwa Nyakso. Nyakso. Yego muyobozi. Ntitaye kwenda ibyo ukora byo kujya mu ndaya bitemewe. Umuyobozi nutabyita urabubogamiye ahantu hamwe. Banza unyumve. Kuko n'indaya turi kuzica ntizemewe. Ahubwo gihe icyo nshaka nuko ugomba kunyereka iyo telefone ninde uyifite. Muyobozi barahari ariko urumva kubasubira imbere ni kwa kundi ndema beef n'abantu. Muri quartier ukajya bambwira ngo watanze umukobwa wawe. Hanyuma kuko ndi bukwicire mu nzu hanyura mukutama iPhone. Ariko papa n'umukire yagura n'indi. Ijambo kwica nari kwiya. Uyu mwana ninjye wamubyaye, sibyo? Waramubyaye nibyo. Yego yavukiye kwa Kanimba nabo abana bamuhaye amafaranga agiye kwa Kanimba nta muntu utayazi. Nyine ntabwo wamuhaye uburere bwiza. Nta kintu kimwe ntamutoje. Nicyo gituma ari gukora. Ageze mu gihe cyo guhitamo ikiza n'ikibi. Uburere. ufite wacucu. Ibintu byo kuvuga ngo uratanga amafaranga umuha ibyishimo birangire, umuhaye ibyishimo n'amafaranga n'amafaranga, kandi mwese murishimye, kandi mwese murishimye. Uzi ubwenge. Urumva atari sawa. Nuko utanyibwiye witwa njyewe nitwa Patino, ariko apana umuguzi w'indaya. Oya Patino. Oya wikongera akandi kantu. Andikaho ngo my friend. Patino my friend. Ako na telefone ufite nawo. Oya nta mayinite mfite. Ibaze kujya kugura indaya 400,000 nta mayinite ufite. Ari ikibazo. Bigakubite mu kabisa. Noneho Patino ubu nawe ngiye gushyira ku rutonde rw'abantu nzajya ma uturinke. Utwiki z'akazi zo kungura ibitekerezo abantu. Yewe niza nanditse ngo Patino my friend. Wo yo my friend. Ubwo ngubwo niwo mwanzuro. Tuzihamagare tuzibwire. Mbo tubitekerejeho dusanga nimba ari amafaranga mukeneye. Umuvuno se wa wundi. Niyo mpamvu mbazanyanga kugira ngo tugire ibyo twumvikanaho. Yego. Muranyumva? Ndashaka kubatwara ahantu tugasohoka muri uyu mujyi, mukajya mu kazi ngiye kubabwira n'uburyo mugomba kugakora. Murahari? Muri tayari? Turahari boss. Hari umugore wanjye uba hano mu giturage nshaka kubatumaho. Hari umugore wanjye mfite hano mu giturage mu cyaro, ndashaka ko mwitegura mugashaka imyenda mibi cyane ku buryo bushoboka, kuko niyo teni muzakoresha muri hariya kenshi. Mwanyumvishe? Imyenda imeze gute? Imyenda mibi cyane. Ndashaka rero kuzabatwarayo. Muzamugiye gukora iki? Ndashaka ko muzamurinda. Muzamujyanywe no kumurinda, nta kindi kintu. Bishatse kuvuga iki? Nta muntu n'umwe wemerewe kugira hariya hantu ashaka guhungabanya umutekano we. Ni ukugira gute? Mukimubona ni ukumurangiza. Iyo muze kumurangiza ariko mwumva icyo nshatse kuvuga? Birumvikana. Turabyumva cyane. Okay. Icyo nshaka kubabwira, mugomba kugenda mukitegura, ibikoresho mukabitunganya, iyo myenda mukayishaka, igihe cyagera nkazabatwarayo. Nimumara kugerayo, ntabwo umudamu wanjye nshaka ko azigera amenya icyo muje gukora hariya. Muti rero tuzagikora duti, tuzamurinda duti. Mwebwe niyo mpamvu mushaka imyenda isa nabi ku buryo bushoboka. Muzagenda ara mukora imirimo y'ubuhinzi, mukora ibintu bijyanye n'ubwubatsi, ndimo ndahubaka inzu, mukora ibindi bintu byose by'igiturage biri aho ngo mwigira abaturage. Nzabatwara nk'abakozi baje kumufasha. Ariko papa sari yihe mission y'ingenzi ari ukumurinda. Bya bingu by'ibisare nigeze babwira murabyibuka, abo bita ba kamarade na ba Emili bariya baginguka hariya, imipanga muzayitwaza, muzahite munzana imitwe yabo. Sawa. Muranyumva? Turakumva cyane. Shitani uranyumva? Ndakumva cyane. Haka turi kumwe? Turi kumwe kabisa. Ikindi sinshaka ko muzakoresha amazina yanyu. Ngo duhindure boss. Ni ugushaka n'amazina. Okay. Njye urambwira ushaka nyaguru 300 tugende rwose. Njye ikintu cya mbere nkunda ni umuntu unkorera serivisi. Wowe wumvikana none bigenze bite se? Ariko nta bintu by'ubuntu bikibaho, n'umujura ariba agakubitwa iyo yabuze icyo yiba. Sister si za mahenure zose kandi none wowe gahunda ni iyi. How many times would they tell you? Baragwire he bibi. Nese urushaka kumbwira ko umuntu atanze 300,000 ku gitsina? None se urumva ibyo bintu ari ibintu birenze? 300 wayagwa wayaryamo iki? Cyakoma barumbwiza ukuri. Iyi mari yawe ni umurenge sako, ni UPI, ni matera, ni icyumba, ni inzu nkodesheje. Ndibuze nkinjira ngatanze ko ngatanga 400,000. Yenze nakubinze rega ikintu gishobora kukuvura. Usko bivura n'uburwayi bwo mu mutwe ukora. Gakuruhura nyine. Yego karayesi ndera we. Ese ndi kukubwira ni umwana ndi kwigisha cyangwa? Reka njya. Nagusa akamaro sex. Nakahe? Ese ubu kuki uri buje gushaka se ibintu Ndashaka kumenya nyine ako kamaro kayo. Ndakazi, ariko se wowe urakayobewe? Kuki nyine uba ushaka kunyishyuza kandi ubizi yuko ngo ukeneye, nawe ukaba unyereye? Njye ntabwo Erega njye nawe turi kumwe. Wewe. Reka nkubwire, mukobwa. Ndakwiyamye. Ibintu njye nakubwira ni ibi ngibi: mu gihe ugitekereza yuko njyewe ubwanjye nshobora kuguha Gake, amafaranga. gake, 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 Why? gake. Patino, my friend. Nese reka nkubwire. Buretse ibintu nkoreye mu kanya ndabibonye. Oya, sinkwihindutse, ahubwo ndashaka kugira inama kuri inshuti yanjye. Ibintu by'ubuntu byarashize, no muri gereza basigaye bishyuza imvungure. Iyo bashyizemo amabuye make nabyo biba ikibazo. Rero Patino, reka Byose nkubwire. mubwire Igihe akamaro ko nagusize kubw'ibyo uri agiye kumwe n'uyu mukobwa, nari nzi yuko uri bwibwiriza ukavuga ati: "Reka mpamagare n'umuntu angurize," kuba uyu mugabo yashutswe, umutwe uba utari ku murongo, uhamagare n'umuntu akugurize amafaranga umutware. None biranze. Ubu ibintu by'ubuntu ubiheruka he? 500 tugende. Ntabwo ko 500. Njye se ndy'ubugarura? Njye ndy'ubugoro? Urashaka ngahe, mukobwa? Nakubwiye ngo amakeya ntiturase. Ariko 300,000 ngenye kubona paramishofari hazi uko rubanda ngo 300,000 Erega 300 iyo muraranye, urumva, iyo muraranye akagutekera, imibiri yose ukayikoresha, ikindi kintu uba ushaka ni iki? Njyewe ntabwo nkeneye, mfite umukwizine kabisa, niba ari umukwizine. Nanjye ntabwo nje kukubera umukozi. Ariko Patino, shyira mu gaciro. Aba bakobwa baba baraje ku muhanda kugira ngo batere imbere, babeho, sibyo? Nimba baje gushaka amafaranga, kandi indaya nk'iyi ngiyi ihenze ntabwo irongorwa na buri muntu wese. Ugomba kuvuga ati wenda mwiriwe. Ujye kubibaza se ko mwiriwe? Natwe turakubona, urakoze. Amakuru meza se? Turaba, turashima Imana. Meze nk'abantu bari gutegura abashyitsi ariko. Oya, usanze turi turimo turiganirira. Gutanga ibisobanuro byigeze, twaba tubiteguye, si uburenganzira bwacu kumuha ibisobanuro bye.